Nzindutse saa 9, nogeje murumuna wanjye aryamye. Daraya, daraya, utangiye Nakoropye kwereza. inzu. Utangiye kwereza, eh? Wari umwana ajya ku ishuri atanywa icyayi wowe? None se ajya ku ishuri? Njye ntabwo ndi umwana muri uru rugo. Ntabwo ndi umwana. Umva nkubwire, umenya ko mukaya dufite abashyitsi. Gira vuba ujya guhaha, ujya guteka, usunike ibi. Uretse se bunuka, sinkajya mvuga ngo mvugiremo. Igihe wabyukiye ukubita ibintu, nenda kunaho n'inzugi, numva ujya koza ibintu, aka kanya ukaba ukibyoza. Wambyaye nzakwikira. Mama yanjye, si ibi byombo ndabirangiza ryari ngo njye ku ishuri koko? Amasaha ari kumfata. Mana, ubu koko ubu uriya murumuna wanjye ngo ntiyaza ngo amfashe. Mundebere, mundebere. Jye ndashaka kukubaza, uretse Uretse ko igihe wabyukiye usunika ibi. Uretse se bunuka, sinkajya mvuga ngo mvugiremo. Igihe wabyukiye ukubita ibintu, nenda kunaho n'inzugi, numva ujya koza ibintu, aka kanya ukaba ukibyoza. Ariko Uretse se nta cyayi wateguye ku meza, umwana ajya ku ishuri ntacyanyweye? Ariko papa, nazindutse saa 9 z'ijoro, murumuna wanjye aryamye. Daraya, daraya, utangiye Nakoropye kwereza. inzu. Utangiye kwereza, eh? Wari umwana ajya ku ishuri atanywa icyayi wowe? None se ajya ku ishuri? Njye ntabwo ndi umwana muri uru rugo. Ntabwo ndi umwana. Umva nkubwire, umenya ko mukaya dufite abashyitsi. Gira vuba ujya guhaha, ujya guteka. Ahubwo umva nkubwire, umva, oza ibyo byombo vuba vuba, birangize, utegure umwana icyayi ajya ku ishuri. Wowe uzaba ujyaho n'ikindi gihe. Umenye tujya guhaha, uze utekere abashyitsi, mukaya dufite abashyitsi. Umenya njye Naomi naravukiye amezi nk'atandatu. Aha reka se ubu oya, nakuretse, ntabwo tujya mu bintu byinshi. Kora ibyo nkubwiye. Si iwanjye. Oh, kora ibyo nkubwiye. Papa, nkorana ubwitange. Uzaba wiga Nkora uzaba buri wiga kimwe. Ko mama Ntabwo wadahari, ni igihe ujya guteka. Nazindutse kugira ngo njye ku ishuri. Nyine mbwira, ni igihe ujya guteka, utangiye kunsubiza. Do reba ukuntu uba wambaye imyenda ihindurije. Nambaye. Imyenda ihindurije, umva se. Basi ni nyine ni njye Nyiramiruho uri aha ngaha. Mbwira icyo ushaka ko nkora mbikora. Wowe rangiza ibyo byombo vuba, utegure umwana icyo ajya ku ishuri, ugende undi umuntu mwene dore uhindurije. Fata amafaranga ujya gutekera abashyitsi. Ntabwo njye ndi umwana. Ariko yenda ajya gutekera abashyitsi ngo wagiye ku ishuri. Ego, uzaba perezida se, cyangwa uzaba minisitiri sha? Icyo uzaba Uzaba icyo minisitiri? uzaba cyo ntaho kijya. Komeza mukomeze mu Ntacyo, wowe nuyimvugiramo bantu ujya gukora ibyo None nkubwira. se uriya murumuna wanjye aryamye akora iki? Yamaze kwitegura, yambaye inifomu. Gira vuba kuhanza. Ubu nari nzi ko n'icyo yakibonye. Uzi ko aje kuvuga ngo nta cyayi yabonye. Gira vuba, hari ibyo ngiye kuba ntunganya rero, utumbwira ngo amafaranga ujye guhaha, urumva? Nabyumvisha bijyanye. Bene bitetse. Ni byiza. Gira vuba ujye ku ishuri. Ihangane rata Naomi, njye ntabwo nkwaye. Ntabwo unyanga se? Ubu ntabwo wakaye wabyutse ukaza ukamfasha nko koza ibyombo? Nari ndi kwitegura, ndi gukora étude. Ibintu papa mbwiye ntabwo ubyumvishe? Nabyumvishe. None se njye ntabwo nakaye nkora étude? Ukaba uri kuyikora, ariko ihangane, njye ntabwo nkwanga, sibyo? Ihangane Naomi, ni ukuri ntabwo nkwanga, sibyo? Simbwira ikintu murumuna wawe nawe akaba nkunze, akaba angirira impuhwe. Naomi, ndagukunda, sibyo? Ngiye ku ishuri, ningaruka ngiye kwiga, ningaruka ndakwigisha nawe, sibyo? Ubusanzwe barira, umbwira, ugiye kunsiga ahantu nk'aha? Ntabwo ndi butinde basi, sibyo? Ubu se ntabwo Ndakuzirikana. Urasanga agahinda kanyegetse. Oya. Ubu ugiye kunsigana n'uriya mubyeyi Ni w'inyamaswa. ukuri ihangane, sibyo? Oya. Ndagukunda, ngiye kwiga, Uzi ko ningaruka nsigaye ndakwigisha. mubona kubera kunkubita, Oya. kubera kumbwira nabi. Basi ihangane, ndaza kureba ukuntu ndi bubigenze, sibyo? Ntaribe, ariko ndagomeza ngo mpatane, ndakomeza mpatane, ntago sinzatuma uko ashaka uko abishaka. Basi ndagukunda. Nanjye ndagukunda ni ukuri. Ku ishuri. Wige neza. Yego. Fasha, mfasha. Mwiriwe. Mwiriwe. Nawe bite se? Meze neza ariko. Ndaho gakeya. Cyane. Nari nagukumbuye. Wankumbuye? Yego. Sanze ndi kurya umushyushyu. Yego. Ngohe ku ishuri se mwize iki? Ubwo nkurabure. Ndabura sha. Shobora twize history. Twize nyine amateka yaranze u Rwanda tu. Nyine urabona ikintu twize uyu munsi? Twize math, twiga n'Ikinyarwanda. Ariko math niyo numvisha neza. Kuko nibanze ku ma index number gusa. Yego. Ariko arakomeyemo gake. Ngaho se Gushyira sha agatuza. Wowe nyiramahirwe, nibo bagize amahirwe yo kugerayo, nsobanurira. Ndaza kugusobanurira nyine ko naza kuza. Gusa Akajya papa kuryama nyine. Papa naringize ngo papa naza kuza yatuma se unsobanurira Ntabwo uko bimeze. yabyemera nyine, nanjye ndabizi, ariko ndaza kugusobanurira. Ndabona bitoroshye. Gatupa keza, gatupa kanjye, ndekurana hejuru wanjye nakuretse ndiye. Agenda ataza kunkubita, ureba. Beni. Agenda baragenda ataza Beni. kunkubita. Bite, umeze ute mwana wanjye? Ase kuba utaza ngo unsuhuze? Beni, tagaruka hano wa mukarita, vayo hano, gera hano, gera hano, wino Benita, Beni nawe bite? Karame pa, ni byiza. Kubahamagara Benita ngo aze mubwire naze, garimo muvugana ibice. Benita yari arimo ansobanurira amasomo yo ku ishuri. Na Beni, ngwino hano, ngwino, ngwino. Eh, karame papa. Tuza hano, ntabwo ugura inzoga we, nzakugurira ko ushobora. Like, ako jya mu nzu. Jya mu nzu, niko nawe. Karame pa. Zo guherekeza abashyitsi uba aka kanya sange n'ibyombo wogeje akarebe kiraha. Ah, urabizi imirimo wansigiye papa. Ararararara, urimo urarya umuceri. Imirimo wansigiye ni Ararararara, uyu muceri ndawuhashye. Byose nabikoze. Uyu muceri w'umurya ni ndawuhashye. None se ntabwo nemerewe kurya muri runo rugo? Nzakurukana ijya iwanyu wowe. Ubu se kuko nakoze ni iki nagomeye ku Mana ku buryo nshobora kuba muri buno buzima koko? Ubu koko nakoze iki, Mana? Nakoze iki? Nakoze iki gituma mvukira muri runo rugo? Nakoze iki kugira ngo nisange aha koko? Ariko ngomba gukomera, ngomba gukomera ngahangana n'ibibazo, kuko umuntu nyamuntu ni umuntu uhangana n'ibibazo. Mana mfasha, mfasha kwihanganira ibi bigeragezo byose, mfasha kwihanganira papa. Ariko sinzi impamvu anyanga pe. Ubu se anyangira iki? Ubu ndi mubi ko nta bumuga mfite? Ubu ni iki cyangiro cyatumye papa anyanga? Mana we, papa we, mama, mama, ubu uzi ibintu ndi guhura nabyo, mama? Ngiye kuzicwa n'agahinda.